Nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo uzabibazwa. Ibishashi iyo bigutwitse birakudomagura, ahaze kuzuza amavarisi. Aba bantu ntibagikorera Imana. Biri ntajya ahunga, uwabiguhaye ni nawe wabikwambura. Ubaze ngo: "Se ndacyari mu murongo?" Ubaze ngo: "Ndacyari umuntu w'Imana?" Elado bene wayasire mora shene dotayi. Imana y'amahoro nibane namwe mwese mudukurikira kandi mukurikira Umuremyi TV, aho mutuye hose mu Rwanda, mutuye mu majyepfo, mu majyaruguru, iburengerazuba n'iburasirazuba. Ntabwo yavuze ngo mujye gushaka abandi bagabo, ntabwo yavuze ngo mujye gushaka abandi bagore. Wa mugabo washatse umugore wawe umukunze, umushaka umurambagije, Imana ibana namwe, mubana mu bukene urabyihanganira, mubana mu nzara urabyihanganira, ariko mugeze aho mugiye kurya, mugeze aho mugiye kunywa, mugeze aho mugiye kwambara, mugeze aho mugiye kubaka, mugeze aho mugiye kurushinga ngo rukomere, ubonye ko uyu mugore atagukwiriye, ubonye ko uyu mugore ari amabyi imbere yawe, ari umwanda, ari umwaku. Nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo uzabibazwa. Uzabibazwa bivuze ngo wari uri mu murongo ariko wavuye mu murongo, wari uri mu nzira ariko wavuye mu nzira, aho wari wicaye warahavuye, aho wari uryamye warahavuye. Haleluya! Aho wari uri warahavuye, bivuze ngo nta hantu gihagaze, nta n'ahantu cyicaye. Ese uherereye he? Uherereye he? Nari nkuzaniye ijambo rivuga ngo garuka mu murongo. Uyu mudiyasipora usanze ntabwo uzi uwo ari we, ntabwo uzi icyo akora, ntabwo uzi icyo agukundiye. Wirukiye ibishashi, nyamara ibishashi biratwika, kandi iyo bigutwitse bigutera amabara. Ibishashi iyo bigutwitse birakudomagura ahantu hose ukagira amabara. Birashoboka ko ugiye gushya ukagira amabara utigeze ugira ku buzima bwawe. Imana y'amahoro nihimbazwe. Nshatse kukubwira ngo va mu byo urimo ugarukire Uwiteka. Wa mukozi w'Imana we, ongera wubake inzu y'Uwiteka, utitaye ngaho wari uyubakiye harasenyutse, utitaye ngaho wasengeraga barahasenye, basenye inzu ntibasenye isengero, kuko isengero zacu ziracyahari. Haleluya! Oya, isengero zacu ziracyahari, aho gusengera turacyahafite, keretse nimba uru rusengero rwawe wararusenye, uru rusengero nimba wararusenyeho, uru rusengero nta ruhari. Ariko nimba uru rusengero muri wowe rukikurimo, ukaba wumva muri wowe ucyuzuye imbaraga, ukaba wumva muri wowe harimo amavuta, uru rusengero ntabwo rwasenyutse, nta nubwo uru rusengero rwafunzwe. Aleluya, aleluya. Mweravuze ngo mushake Imana bigishoboka, muyambaze hakiri kare. Nyamuneka, nyamuna, bwoko bw'Imana, abana b'Imana, ndabashishikariza kubana n'Imana amahoro, ndabashishikariza kuva mu byaha mugasanga Imana, ndabashishikariza kuva mu byo urimo mukegera Imana, kandi mugakorera Imana bigishoboka. Imana nihimbazwe. Haleluya! Bafite amafaranga bari mu itorero. Aba basore bakimara kubona aba bakobwa ntabwo bongeye gusenga uko bikwiriye. Hari abagabo baje gukizwa bataje gukizwa by'intangarugero. Aba bagabo bamaze kubona iby'Imana yabemereye, aba bagabo ntibongeye gukizwa, aba bagabo baraguye baba abapagani. Hari Hari ababyeyi baje gukizwa, baza bambaye amagutiya, baza bagira agatenge kamwe, baza nako mbese bagafura nijoro, ku manywa bakongera bakakambara, bamaze kuzuza amavarisi. Aba bantu ntibagikorera Imana, kundaga Imana, ahubwo bakunze ibyo yabahaye. Haleluya! Amen. Mu yandi magambo, uwabiguhaye ntiyapfuye, nta n'ubwo ajya apfa. Ikindi, ntajya asaza. Kabiri, ntajya ahunga. Uwabiguhaye ni nawe wabikwambura akabigabira abandi, ariko ntabwo akora gutyo, ahubwo arakwihorera. Haleluya! Amen. Ugatwara ibyo utwaye, ariko kuko azi ko hari intore zikiyitakira, hari 7000 bitarapfukamira Bayari. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Nari nkubwiye rero, wowe wa mugore we, wibuka aho Imana yagukuye. Wa mugabo we, wibuka aho Imana yagukuye. Wa musore, wibuka aho Imana yagukuye. Yewe wa mukobwa we, wibuka ya masengesho, wibuka aho Imana yagukuye. Nawe aho wicaye, wa mubyeyi we, wa Munyarwanda we, wa munyamahanga we, aho hose Imana yagukuye uhibuke, wongere utekereze, uvuge ngo: "Ese ndi mu murongo cyangwa nataye umurongo?" Uvuge ngo: "Ese ndi mu nzira cyangwa inzira narayitaye?" Elado bene wayasire mora shene dotaye. Baza umutima wawe. Bibiliya mbwira ngo baza umutima wawe ngo: "Mbwira uwo uri we, nkubwire uwo mugendana." Ese baza, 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 baza umutima wawe, uwubaze ngo: "Ese ndacyari mu murongo?" Uwubaze ngo: "Ndacyari umuntu w'Imana?" Uwubaze ngo: "Ndacyakorera Imana?" Mbese uyu munsi Imana imanutse, nagendana n'abizera cyangwa ngewe nasigara? Ese ndacyizera uko nizeraga? Ese ndacyasenga uko nasengaga? Ese ndacyakorera Imana uko nayikoreraga? Ese ndacyayivugira uko nayivugiraga, cyangwa hari ikintu cyankuye mu murongo? Bani yasire mora shene dotaye. Imana ku buzima bwanjye, Imana narayibonye, nagendanye nayo, ngeze kwa muganga inyigaragariza ko iri kumwe nanjye. Baganga bananiwe, Yesu yaritamuruye. Amen. Haleluya! Yesu yaritamuruye. Baganga basinziriye, Yesu yarakangutse. Haleluya! Yesu yarakangutse, ndabibona. Bivuze ngo Uwiteka, Uwiteka Imana ishobora byose, Uwiteka Imana yumva gusenga, iracyateze ibiganza, iracyagutegereje kugira ngo wongere ugaruke mu murongo. Kandi wivuga ngo: "Ese ngo ndakorera umurimo w'Imana he?" Umurimo w'Imana wo kuwukorera ni heshi. Umurimo w'Imana wo kuwukorera harahari. Umurimo w'Imana wo kuwuvugira harahari. Uyu munsi wa none wicaye mu murongo, Imana yagukoresha iby'ubutwari, Imana yagutuma iby'ubutwari, kuko ibyo gutumwa n'ibyo kuvuga biracyahari. Garuka mu murongo, yewe wa mushumba we, yewe wa mudiyakoni we, yewe wa mubishopu we, yewe wa mupasiteri we, yewe wa muhanuzi we, yewe wa muvugabutumwa we. Nari nkubwiye ngo garuka mu murongo. Dore mwaratatiriye. Yesu dabini wa yasire, mwaratatiriye, mwagiye kure, mwaciye inyuma mujya gukikira amarembo, mwarayataye. Nimwongere munjire mu marembo kandi mugaruke ku murongo, mu izina rya Yesu, amen. Wampa urubyaro, kandi urubyaro baravuze ngo ni umwanda uturuka ku Witeka. Nanjye sengeye buri mubyeyi wese ufite agahinda kuko atabyaye se cyangwa kuko atabyara, kugira ngo uyu mubyeyi aho ava akagera muhereze kubyara, yaba ari mu Rwanda, yaba ari hanze. Henini wayazomeni shayine dotaye, muhe kubyara, muhe umugisha uturuka ahera, kandi umugirire neza. Urakoze Mesiya mwiza, kuko uri Imana ibikoze. Tabara abantu, bakize, basubirize ibyifuzo, igitangaza cy'umugisha kiboneke, ni mu izina rya Yesu, amen. Urakoze cyane, mukozi w'Imana. Imana niguha umugisha, n'abadukurikira Imana ibaha umugisha, kandi Imana nibarinde, ibayobore ibihe byose. Ngaho mukande subscribe ku Muremyi TV kugira ngo tujye tubana, mubone ibiganiro byacu dusohora, mudufashe, mudutere inkunga kugira ngo n'abandi bajye bayibona. Imana nibaha umugisha rero, murakoze cyane.